Uyu mwanya tugiye kongera twigane produit nziza cyane yitwa Corday Combine product. Corday Combine product. Iyi ni produit ikorwa na company Shangi. Nanone uwo muri muganira ni muganga Victory nkuko twabivuganye. Kandi tuzakomeza tujye tubaha ibi byigisho nkuko gahundiri. Kubitanga rero ni umusanzu ku banyeshuri tubyigisha, ni n'umusanzu ku isi yose. Ni umusanzu ku isi yose. Kuko twizera ko abo tubyigisha nabo bazabyigisha abandi bakabimenya. Hanyuma iyi Corday Combine product ni produit nziza cyane. Produit nziza cyane. Produit ikozwe mu bimera by'iwacu, ikaba ikozwe mu buryo nanone bumeze nk'umwuka. Ku buryo umwuka niwo duhuza ukavamo umuti ubasha kuvura abantu. Bivuze ngo ni produit idafite itagira ibijyanye na microbe zinjiramo. Ntibishoboka kubera uburyo ikozwemo, kubera ubuhanga ikoranwemo. Microbe yakwegera uwo muti y'ubwayo niyo yapfa. Ishobora gupfa kubera ko ni produit ifite ubushobozi bwo kuba yabasha gukora ubwirinzi bwayo. Hanyuma rero ikimariye ubuzima muri rusange, ikintu cya mbere ikoraho gikomeye kurenza ibindi, gikomeye navuga cyane, ikora ku ndwara z'ubuhumekero cyane. Urugero, asima, sinezite, bronchite, ibijyanye n'igihaha, imitsi n'izindi ndwara zanduza amaraso. Indwara zifata imitsi, izifata impyiko, izifata urwagashya. Ndetse kwa kundi urwagashya ruba rwabyimbye ari byo abantu bita igisyo, iyi produit ibasha kuvura. Urwagashya rukongera rugashonga neza, rugasubira ku murongo warwo, y'amazi arimo agakamuka agashiramo, hanyuma urwagashya rugasubira ku mwanya rwari rufite. Hano usanga umuntu atwite ukasanga iragera hariya yatangiye no kubonerana. Iyi produit ifite ubwo bushobozi bwo kuba yashongesha urwo rwagashya rugasubira mu murongo warwo, cyangwa se n'ibijyanye n'umwijima. Umwijima wamaze kubyimba, iyi produit ishobora kuwubyimbura. Abantu barwara umuvuduko, iyi produit irabikemura. Corday Combine product irabikemura. Abantu babara mu ruhago, abantu babara mu mara, iyi produit irabikemura. Uyu muti ni mwiza ku bantu batandukanye. Uyu muti ni mwiza ku bantu abari bo bose. Ufite ubushobozi bwo kuyungurura amaraso kuri ba bantu bafite ikibazo cy'imyanda mu maraso, byo bita infection mu maraso, infection. Uyu muti urabikemura kandi neza cyane. Bivuze ngo rero ni produit nziza kandi ishobora gufasha abantu benshi kandi mu gihe gitoya. Roho nziza itura mu mubiri muzima. Ni ngombwa yuko abantu bagomba kwivuza bakoresheje ibimera Imana yatanze, kandi muri company Shangi birahari. Ibi byigisho rero dutambutsa ni ukugira ngo buri wese ubyize abashe kubifashisha abandi, kandi nawe ubwo bibashe kumufasha. Kuko ni ibimera biri naturel, bidatakaje umwimerere wabyo, bya bindi umuntu yakoresha kandi akumva yuko akoresheje ikimera kizima kitabashije gucishwa ahandi hantu, kikaba kikiri umwimerere neza. Iyi produit rero yitwa Corday Combine product ifite ubushobozi mu gufasha abantu twavuze hari haruguru. Ni nziza rero kuri buri wese, ba abantu bakuru barayinywa, ba abana barayinywa, imiryango y'abashakanye ishobora kuyikoresha ikabafasha. Ni nziza cyane, buri wese wayikoresha yaba ari nziza cyane. Ikindi kubayikoresha, ntabwo wayikoresha ngo ukoreshe na Rusendina andi mukoriko. Iyi wayikoresha ukwayo, na Rusendina ukayikoresha ukwayo. Bivuze ngo niba ufite Rusendina ntabwo wakoresha iyi ngiyi, niba ufite iyi ngiyi ntiwakoresha Rusendina. Byumvikane ko iyi ni produit yihagije nk'uko Rusendina nayo yihagije. Hari imiti umuntu afata akaba yayongeraho indi miti, ariko uyu nguyu ntabwo wawuhuza na Rusendina ngo bishoboke, kubera ko uyu nawo ubwawo urihagije. Ibyo Rusendina ikora, uyu muti nawo wabikora. Iyo turebye isomo riboneka muri Yohana 14 umurongo wa 1 kugeza 3, tubona ko Yesu yavuze ngo nimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere. Aravuga ati mu rugo rwa data hari amazu menshi.
ati yaba atarahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira hanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka amajyane wanyu ngo ahundi namwe muzabeyo. Bityo rero Yesu aravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu. Iyo rero wamaze kubona uyu muti nta muntu ugihagaritse umutima, wamaze kuwubona byanze bikunze wa muntu warimo gutaka biba bikemutse. Kimaze kubona iyi produit biba bikemutse, wa muntu wari ufite ikibazo cy'ibinya, wa muntu wari ufite ikibazo cy'umuvuduko, wa muntu wari ufite ikibazo cyo gufungana kubera sima, uyu muntu biba bikemutse. Ikibazo kiba gikemutse. Bivuze ngo rero iyi produit ubwayo irihagije yatanga igisubizo. Kuko dufite teme ivuga ngo ibimera ni umwami w'imbaraga mu guhindura ubuzima bwawe. Nukuri iyi produit nayo yaba imwe mu kimera cyabasha gufasha abantu kandi benshi cyane. Bivuze ngo rero kuyikoresha ni ingenzi, kandi kuyikoresha wabanje kwipimisha nabyo nibyo byiza cyane kurenza ibindi. Ntabwo ari byiza gupfa gukoresha produit kubera ko bayikubwiye, ahubwo banza wipimisha urebe ibyo urimo wivuza niba ari byo koko. Ushobora kwivuza ukivuza nabi, cyangwa se ugafata iyi miti ukayivanga n'indi ugasanga wangije n'ibindi bice by'umubiri, izindi nyama z'umubiri zitandukanye. Ni byiza kuwukoresha nk'uko muganga yabikubwiye, ni byiza kuwukoresha ku kigero umuntu afite. Niba ari umwana ukamenya ngo afite ikihe gipimo, ukamenya ngo uramuha umuti ungana gute. Kuko hano baravuga bati umuntu mukuru, ndavuga umuntu mukuru wa wundi urengeje ya myaka 18 akoresha ibiyiko 3 mu gitondo, saa sita na nijoro. Naho umwana uri munsi y'imyaka 15 akoresha ibiyiko 2 mu gitondo, saa sita na nijoro. Naho uri munsi y'imyaka 7 kugeza kuri 3 akoresha ikiyiko kimwe mu gitondo, ikindi saa sita, ikindi nijoro. Uri munsi y'imyaka 3 rero kugeza kuri 1 akoresha akayiko kamwe mu gitondo, akandi nijoro. Nuko byubatse. Nuko uyu muti ukoreshwa, kandi uwukoresheje neza byanze bikunze indwara irakira. Wamaze kwisuzumisha byanze bikunze indwara irakira. Ni byiza rero nomero turacyazivuga ni za zindi uzazibona n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga zacu, 0785408252 cyangwa se 0722508252 cyangwa se ugasura email yacu ukatwandikira ishangicompany@gmail.com. hanyuma ushobora no gusura website yacu ishangi.rwa, hanyuma ukareba ibyo dukora, hanyuma nawe ukaduha n'ibitekerezo cyangwa se ugatanga n'ibibazo tukagusubiza. Ushobora no gusura rero YouTube channel aho uzazusanga ibyigisho byacu ku Ishangi Focus TV cyangwa se Ishangi X TV cyangwa Ishangi TV. Turi hafi no kubategurira rero umurongo mwiza cyane radio online, aho muzaza mukurikirana ibyigisho munabyumva amajwi by'umwihariko n'amashusho, aho muzaba mubyirebera ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, hanyuma mugatangira mukadukurikirana 5 kuri 5 mu gihe runaka, kandi twizera ko Imana izabidufashamo. Mukomere rero, nakagaruka ibibazo mubaze kandi twiteguye gusubiza. Murakoze, Imana ibahe umugisha.